muraho neza abanyarwandakazi ni za Open the creator Rwanda, the creator w'Imana nk'ibisanzwe. Ni Ramuka TV rero, ikiganiro bakita bite iwacu. Uyu munsi rero twabatembereye tugera ku ababyeyi bafite igikorwa cyiza kabisa, bafite igikorwa cy'urukundo cyo gufasha. Buriya rero mu buzima njya nibaza, ese ubundi kuba uri umutunzi cyangwa se kuba utunze ibintu ukaba nta mutima ufite w'urukundo, ese ibyo bintu byakumarira iki? Kuba nta umuntu ufite, ese ibyo bintu urumva byakumarira iki? Buriya hari igihe umuntu akora igikorwa mu buzima ndetse n'Imana yaboneka avuga ati byibuze hari abantu mfite bapfa kugerageza ibintu runaka. Rero uyu munsi twasuye ababyeyi ndetse basa nkaho bashesha kanguhe, ariko byadutangaje urebye umutima mwiza bafite, umutima wo gufasha, aho bateka ibyo kurya bakabijyana kwa muganga, bakajya guhereza abantu batifashije. N'ukuri icyo gikorwa ni cyiza cyane, ndetse nshishikariza na buri umwe wese, nanamusaba mubwira nti byibuze ese wowe uhagaze hehe mu ruhare rwawe, mu bushobozi ufite, ese wowe mu by'ukuri ubona nta kintu ushobora gufasha sosiyete ubayemo. Rero byaje kudufata umwanya, umunyamakuru wacu Edi Patrick n'ubundi ajya kubasura kubera amatsiko twari dufite. Ngira ngo banashimiye imwe mu miryango ikomeza kubafasha, harimo uwo bita RMC ndetse na Ampure ndetse n'imiryango y'abayisilamu mu Rwanda. Bamubwiye byinshi rero, ngira ngo ntabatindiye reka batugezeho ikiganiro kirambuye yagiranye nabo, hanyuma ibintu bigende neza. Tuti bakunzi ba Ramuka TV, twongeye kubaramutsa. Ubu turi mu karere ka Rwamagana nkuko tubamaze iminsi, tukaba turi kugenda tureba ibikorwa by'indashyikirwa, ariko mu bikorwa byatugeze ku mutima cyane ni igikorwa kijyanye no kugira neza, kwitanga no gufasha. Tukaba tugiye kubanza kwakira umutumirwa wacu n'abatumirwa batandukanye, babanze babibwire hanyuma dukomeze ikiganiro. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dewe nitwa Uwase Zahara, akaba ari ngewe nyoboye iki gikorwa cyo guteka ibyo kurya bya kwa muganga. Tukaba dutuye mu karere ka Rwamagana, umurenge wa Kigabiro, umudugudu wa Bigabiro, akagari ka Cyanya. Murakoze mwebwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitwa Mushimiyimana Sia, nk'abandi umunyamuryango w'iki gikorwa, ntuye hano mu murenge wa Kigabiro, akagari ka Cyanya, umudugudu wa Bigabiro. Ubwo twageraga rero mu karere ka Rwamagana, nkuko natangiye mbibabwira, twagerageje kugera mu mudugudu wa Bigabiro mu murenge wa Kigabiro, dusura abakecuru rwose ubona bakuze, dusanga bafite igikorwa cy'indashyikirwa, igikorwa cyo gufasha abarwayi bari kwa muganga badafite abagemurira, aho twasanze mu mvura nyinshi batitaye kubera ko imvura iri kubanyagira, mu nkwi zinyagiwe bagerageje gutekera abarwayi nk'uko basanzwe babikora kugira ngo babagemurire. Ikibazo rero cy'amatsiko dufite, mwabitekereje gute iki gikorwa? Ubundi iki gikorwa kugitangira twari dufite gahunda yo kuzagikora, ariko nta bushobozi twari dufite. Dufite undi mugenzi wacu twatangiranye iki gikorwa, ntabwo ari hari, yarafite abashyitsi yakoreraga i Kigali, aza kuduhamagara, yitwa Murebwayire Zabibu. Aduhamagaye arambwira ati rero, ati ntugira aho ujya, nzi ko ukunda kujya kubwiriza ubutumwa, kuwa gatandatu mfite abashyitsi, uzanyakirira abashyitsi. Ubwo mpamagara uwitwa Mama Huseni, uwitwa Murekesoni Samira, Nirera Afisa
mpamagara mama titi mushimiye Imana Asiya kuko abo nibo twari turi kumwe nabo aho ngaho muri icyo gikorwa. Uwimana Hawa nuko noneho rero ubwo ngubwo turazinduka kare turahaha na zabibu yari yaje rwose turagenda turahaha ntara ku musigiti n'ubundi twabikoreraga twaje hanga kubera imvura n'ubundi duhunga imvura. Nuko noneho rero nibwo twatekaga ibyo kurya dutetse ibyo kurya ubwo bagenzi be bari bagombaga kuzana nawe baje kumusura bigeze mu saa 5 ndabwira ariko ko mbona nta n'umuntu n'umwe yari yaza waretse ukabahamagara tukumva aho bageze. Muvandimwe arahamagaye umwe aramubwira ati reka da iyo gahunda nayo tuzi. Ahamagaye wa kabiri abariko bamubwira mbonye agiye kubabara ndabwira ntoya ntiwibabara we byihorere. Hari umuvandimwe niba mubwira ati reka duhamagare abantu ku musigiti ubwo ari mu masaa 6 niba mara gusere bazibabye byari byo kurya byinshi pe ningo twicaranye ahangaha Asiya. Nuko noneho Asiya ndicara ndatekereza ndavuga ntoya mbonye inzira ndabwanika nkubwire uzi ko afite indobo twajyaga ducuruza mu isambusa reka ibi byo kujya tubijyane kwa muganga ntabwo duca gufata abantu b'abagabo ngo tubahamagare tuze tubicaze ngo tubereze ibyo kujya bitagira izina reka twebwe tugende tujye kwa muganga. Nuko twatangiye icyo gikorwa nta kundi twagitangiye ubwo duhera aho ngaho rero nuko tukagenda tugasariza ibyo kujya mu isoko kuko abadamu nkubwiye benshi bacuruza mu isoko abo banirera afisa Uwimana Hawa n'abangaba bose basiya hari ukuntu nyine bagashakisha ibyo babonye tugashaka n'abandi nyine bamaze kubimenya bakaduhuhiramo tugateka. Ubwo twagenda turavuga ati tujya kujya tugenda kwa muganga buri kwezi abantu baradushyigikira. Uwo muvandimwe abaga i Kigali no akaza tukagenda tukajya kugemura nuko nguko twatangiye icyo gikorwa. Alhamdulillah ndashimira Allah subhanahu wa ta'ala burya Imana ni nziza iyo utekerereje Imana neza nayo gutekerereza neza. Nuko noneho ubwo ngubwo nkafite abantu b'inshuti bakaza bite ndavuga ni dufite igikorwa rwose cy'urukundo cyo kugemurira abarwayi. Twagera no kwa muganga uko abarwayi birabashimishije kubera ko nta byo kurya bari bafite ukumva umurwayi akakubwira uzi ko ibyo kurya atari mwebwe mubizanye ibyo kurya bivuye mu ijuru. Ubwo natwe tukagira iki tukagira courage. Nuko rero twatangiye icyo gikorwa kugeza ubwo ahangaha Imana ishimwe muri corona tugira amahirwe tubona ukuntu abantu bababaye dukoresha uko dushoboye kose dutangira kujya tugemura buri kuwa gatanu. Ntabaciye mu ijambo se ubu ugereranyije muri nk'abantu bangahe bakora iki gikorwa? Abantu bakora iki gikorwa hari abagaragara hari n'abatagaragara kuko hari abantu benshi bashobora gukora igikorwa ariko ntibashake ko bagira gute bagaragara. None se igihe mbaze mugenzi wawe ndabona muri abakecuru bakuze tuza ntago twabonyemo urubyiruko cyane. Mukecuru bakubwiye iki gikorwa wacyakiriye ute? Acyakiriye neza kuko ari igikorwa cy'urukundo nabashije kwifatanya na bagenzi banjye. Ucuruje idodo agafata umufuko w'idodo akawuzana, ucuruje ibirayi agafata ibiro 50 by'ibirayi akabizana, ucuruje inyanya nuko, ucuruje ibinyobwa nuko nguko twatangiye muri 2017. Ariko tutangiye kumva dufite imbaraga ubu ngubu nibwo twumva dutangiye kuba abantu bakomeye kubera Imana. Wagira ngo abantu baturuka mu ijuru sinzi uko nabikubwira nibyo umuntu yarebesha amaso ye kuko twebwe ubwacu twabitangiye ari twe twirya tukimara twishakamo ubushobozi ariko bakakanya tumaze hirya no hino haragenda hava abantu nka gutya mwaje
ukavuga iki gikorwa kubera tugikunze natwe dushyizeho umwihariko wacu, ku kwezi tuzajya tubaha ikintu runaka, natwe muzajye mudushyiriraho, Imana itwongerere imbaraga mu byo dukora. nk'uko rero muri kubibona ni igikorwa cyakozwe n'abantu rwose basheshe akanguhe bakuze, ariko ikintu ngiye nkomeje kwibaza kugera kuri uyu munsi wa none, mwaba mufite abaterankunga bihariye wenda bafashe iki gikorwa, cyangwa uyu munsi muracyakomeje kwishakamo ubushobozi? turakishakamo ubushobozi. Ni nk'uku nguku nawe waje ahangaha urumva, ukaba ufite uburyo ukaduhuhiramo. Dufite n'abandi nyine urumva ko dufite abantu b'inshutiro. Urumva njye naragenze, ntabwo nakuriye nino mu Rwanda, ngira ngo urabizi. Hari n'abantu umuntu yampamagara njye mfite igikorwa cy'urukundo, akaba yanyohereza umufuko w'umuceri, ibintu nk'ibyo ngibyo nyine iyo wabitangiye birikora byonyine. Byonyine nibyo byikora, ntabwo tuvuga ngo twari twanunga ngo dufite abaterankunga, oya. Iki gikorwa rero ubwo twagisuraga twasanze rwose abantu bakeneye gushyigikirwa. Twarebye ahantu bakoreraga ugasanga ko bafite ikibazo cy'imvura. Ni igikorwa cyiza, ni igikorwa cyo gushyigikirwa, uwabishobora wese akaba yashaka gukorana n'aba bantu, kuko iki gikorwa gifitiye benshi akamaro, kuko ni kenshi usanga kwa muganga kuko hari abantu bagiyeyo badafite ababitaho. Ariko se ikindi kibazo cy'amatsiko, ubu turibaza uburyo ki mwaba mukorana n'ibitaro. Ese mugemurira wenda abo muhuje ukwemera, cyangwa mugemura buri muntu wese urimo? Ese abantu mugemurira mubatoranya mute? Oya, ntabwo dutoranya, ibyo ntabwo twabikora. Nose bose si abantu, bose ni abantu. Ntabwo tuvuga ngo tugemurira abasilamu gusa, twebwe turabakoranabushake. N'ishyirahamwe ryacu ryitwa abakoranabushake. Ntabwo twebwe dutoranya. Ubundi umushinga wacu tukorera ku musigiti wa Nyarusange. Impamvu twamanutse ahangaha hano muri korona, kubera hariya tuba twegeranye cyane, bigatuma bishobora kudutera ibibazo. Noneho twahunze n'imvura kuko tudafite n'aho dukorera, nibwo twaje kumanutse ahangaha mu rugo. Rero akaba tuza kubikorera n'ikibazo nagize cy'uburwayi, habona ko hariya nshobora kunyerera, hanyuma ndavuga nti reka tube turahanga kugeza igihe nzakirira. Ariko twahuye n'ikibazo, dufite aho dutekera. Iyo imvura iguye iratunyagira ngo namwe mwabibonye. Tukagira n'ikibazo cy'ukuntu bigenda kwa muganga. Rimwe na rimwe hari abantu baduha amarifiti nabo bitanze, ariko akenshi twatangiye tugenda ku magare. Umumama nawe aza kuza aravuga ati mu by'ukuri ati nanjye nta kindi nakora, imodoka niba nizajya nza mbahereze lift. Urabona ko ahangaha musanze bari ku magare, kubera iyo modoka ntabwo yari yagiye mu kandi kazi. Niba ko ibyo byose ni ibintu dushobora kwigaho. Pe ni igikorwa cyiza rwose, kuko twebwe tubikora biradushimisha pe. Biradushimisha cyane. Ahangaha no muri korona turashima Imana cyane. Imana duteye inkunga. Ibitaro byadusabye kugemurira abarwayi 30, kugira ngo umukozi n'unusu hariya kwa muganga, ariko twarabikoze tukagemura mu gitondo na nimugoroba. Alhamdulillah, turashima Imana narabidushoboje. Nk'uko mubyumva rero, iki gikorwa ni igikorwa bakora no mu bufatanye n'ibitaro. Ese mwaba mwaragerageje gusaba ibitaro nibura ko ndora mwegeranye nabyo ko byajya bibafasha mu buryo nibura bwo kugeza aya mafunguro kwa muganga? Oya, ntabyo twabasabye, ahubwo bo ubwabo, kuko hari abarwayi bajyaga bakenera ibyo kurya batagira kigemurira. Bamaze kubona ishyirahamwe ritangiye kugemura, baba ari bo ubwabo badusaba yuko twajya tubasha kugemurira abari bari mu kato kwa muganga muri iyi kovide, bagemurirwa buri munsi batagira ababagemurira. Akomeje kuvuga ijambo ishyirahamwe. Ese ubu iri shyirahamwe ryanyu ryaba ryaragerageje gushaka ubuzima gatozi? Oya, iri shyirahamwe ntabwo twari twarashakira ubuzima gatozi. Icyo mfite ubuzima gatozi ni koperative y'abapfakazi ifite nayo y'abavumvu.
mufite koperative y'abadamu b'abapfakazi b'abavumvu. iyo niyo nasabye ibyangombwa. Ariko mu makuru dufite ko mwashoboye kwegeranya abantu bakuze akaba aribo bagize iyo koperative. Abantu bakuze nibo bagize iyo koperative b'abavumvu. Ngubu dufite turashimira Imana kuko umuryango watugurira n'akanana n'ahantu dukorera baduteye inkunga, ariko hari byinshi. Ni uwuhe muryango? Umuryango wacu wa RMC. Urumva rero ko ibikorwa byabo bitagarukira aho gusa, kuko bafite maze kugira na koperative y'abadamu b'abapfakazi b'abavumvu. Ubu mumaze kugira imitiba igera kuri ingahe? Ubu ngubu dufite amasanduku 15, ariko kubera ikibazo cya covid twarahombye cyane, byatumye inzuki zigendera. Ariko ubu ngubu dufite imitiba 10 ya kinyarwanda irimo inzuki n'imitiba 4 ya kizungu ikijyambere. Ibi bikorwa byanyu se ko tubona ari ibikorwa byiza, mwaba mugerageza nira kubimenyesha inzego z'ubuyobozi? Barese mu gihe dufite nk'ubuzima gatozi bwa koperative, ubuyobozi ntibubizi n'akarere karabizi. Dufite ubuzima gatozi, dufite gazeti. Dufite gazeti ya leta yarasohotse. Dufite business plan iri mu karere. Gusa urumva niba business plan yacu iri mu karere ngo niba tuzi aratuzi. Nkuko mubibona rero ni abantu bose n'abantu bagerageza gukora ibintu kandi byaba mu mucyo, ku buryo nka Ramuka TV dushishikariza buri muntu wese wakwifuza gukorana n'abantu cyangwa gushyigikira ikintu gikorwa kuba yagerageza kubegera. Ese uwakifuza gukorana namwe yabasanga he? Yabaza nde? Yavuga iki? Yashaka koperative abishyize hamwe. Rwamagana. Na nimero ya telefone ni 078 22 77 001. murabyo nkuko mubyumvira rero mwese, iki gikorwa washobora kuba yagishyigikira, yabasha kugishyigikira rwose. Mubashe kuhigerera wakibaza ikibazo ngo ese bitunaniza iki kugira neza. Muri kumwe rero na Ramuka TV mu kiganiro cyayo bimeze biti. Sinzi icyo mwasezera muri kiganiro mubwira abatiza amatwi. Murakoze namwe kudusura. Abantu bose bafite impuhwe bumva bakwitanga kugira ngo baba babaye hariya kwa muganga bakeneye icyo kurya n'icyo kunywa, batwegera bakadutera inkunga. Ntabwo gukora ibi ngibi ntabwo ari ukuba ufite imitungo myinshi cyane, kuko hari n'abayifite badakora ibi ngibi, ahubwo ni umutima w'urukundo Imana iba yarateye mu bantu. Uko nabivuga, murakoze, mugire umwaka mushya muhire. Murakoze. Turabashimiye ko maje kudusura, ariko ikindi kiganiro cya koperative nzakiguha ikindi gihe mwaje. Murakoze. Kuko mugomba kumenya ukuntu byatangiye. Kuko ubundi jyewe ndi umuyobozi w'abasilamukazi mu karere ka Rwamagana, maze gukora ingendo ngenda kubwiriza ubutumwa, ngenda umubwiriza butumwa. Nabanjije mbanza kugenda kubwiriza ubutumwa, ngenda nzunguruka, ngenda numva ibibazo bitandukanye, nza kwishingikiriza ijambo ry'Imana. Imana yabwiye Mose, irambwira ati Mose rero muve mu gihugu cy'Egiputa mugiye kujya mu gihugu cyanyu cy'isezerano, nimugerayo uramenye imfubyi n'umupfakazi nibantakira ndi mu ijuru, nzabumva namwe nzabagabiza inkota, abana banyu b'imfubyi n'abagore banyu b'abapfakazi. Aho rero nashingiye kuri iryo jambo ry'Imana nari narasomye, mbona ko ngomba gukora igikorwa cyo gufasha abapfakazi n'imfubyi. Ubu kuri uyu munsi ndashimira Imana, alhamdulillah. Imana ni nziza, utekereje Imana neza n'ibyo nababwiye, nayo gutera inkunga. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni konte block ifite muri banki, oya, ahubwo byose bikorwa n'umutima. Iyo umutima
ucomokanyije iyo umutima wawe uri kumwe n'Imana, Imana ifite ukuntu bigufashamo. Ubu ngubu ufite n'imiryango 13 y'imfubyi tugemurira, mfitemo n'undi mwana ufite ubumuga utari umusiramu nawe, ntabwo njyewe ntoranye, ntabwo dutoranye. Ubufasha n'ubufasha bugera ku bantu bose. Ese tutararangiza hari ikibazo cy'amatsiko numva nabaza. Mu turere twose burya habamo imiryango nterankunga ibikoreramo. Ese haba hari umuryango nterankunga waba urabegera nibura ngo ubashe kubashyigikira ibyo bikorwa byanyu, cyangwa se mwe hari muregera nibura ngo musabe ube wabafasha muri ibyo bikorwa byanyu? Hari ikibazo nagiye mpura nacyo. Njyewe ubundi kubera ko njye ubundi nkora ibintu by'Imana, ndashobora kugusanga nkakuvugisha uri umuntu ukora ibintu by'Imana, nkakubwira ngiye gukora iki kintu nubwo tukifashamo. Rero niko nkora, ariko ntabwo nigeze mvuga ngo ngiye ahantu nigeze kujya ni kuri AE nshaka kugira ngo baduhe amasafuriya n'indobo, ariko ntabwo byakunze. Turashimira rero aba bakecuru kandi turabashyigikiye. Ramuka TV ntizahwema kubavuganira. Sinanarangiza iki kiganiro cyacu ntashimiye abantu inshuti zacu ziri mu gihugu cya Amerika, harimo abitwa ba Rubaba. Turagushimira, turakuramutsa, kandi n'izindi nshuti zacu zose ziri ahandi hantu hose. Mukomeze mukurikira ibiganiro bya Ramuka TV. Murakoze.